Meze nk'ukingiranye mu rumuri rw'ukwezi, mu nzozi zanjye niho iteka wibera. Numva urukundo runyungurira ko turi kumwe, uri mu mutima wanjye. Amagambo yanjye arasobanutse. Injyana y'urukundo ihora yisubiramo nijoro, ikiganza cyanjye mu cyawe iyo dutembera, buri ntambwe tujyanamo umukunzi wanjye. Uri inyenyeri imurika mu buzima bwanjye, turi kumwe nta gicu kizatwitambika, uri mu mutima wanjye, amagambo yanjye arasobanutse. Iteka nahoze mfite ubwoba ko nta rukundo rubaho, uje mpinduka imbata yarwo. Mukunzi, ubu sinkirora ibikezikezi, meze nk'ukingiranye mu rumuri rw'ukwezi. Iteka nahoze numva ndeva utararemewe Adamu, nari nzi ko ndi urubavu rutabajwe nk'izindi. Nahoze ngendagenda mu mwijima, mu isi yahozemo abajura biba imitima bakayibabaza. Ubu uri inyenyeri imurikira ubuzima bwanjye. Ubu nakubwiza ukuri, uri injyana numva bidasabye speaker. Uri isanzure itagira amapfa, ntacyo nakuburanye kereka icyago. Ese nkubwiye ko kuva waza mu buzima bwanjye inseko yanjye yabaye icyizere, wabyemera? Uri mu mutima wanjye, amagambo yanjye arasobanutse. Uri mu mutima wanjye, nkumva utera nijoro, akenshi iyo mfite irungu uhuze gato, numva amagambo meza ukunda kumbwira yisubiramo nk'aho turi kumwe ako kanya. Mu nzozi zanjye niho wibera, nshobora kukurota nkakumbura inzozi wari urimo. Mbona ari wowe mwambaro ukwiriye umubiri wanjye, gahora nkeye niyambariye urukundo. Kuri wowe ndi umwe gusa, gusa kuri njye uri isanzure. Niyo nakubuze nibona mu isi ya njyenyine mfite agahinda. Ni wowe rukundo nahoze mbona mu bitekerezo, nkibaza uko nzahura nawe uvuye mu bitekerezo nkakubona iruhande rwanjye. Ubu uri mu mutima wanjye, amagambo yanjye arasobanutse. Uze nagize ngo habaye imperuka, kuko waje udasanzwe mu mwambaro w'igitare, unahumura bidasanzwe. Waje nk'umutware nanjye ndayoboka, wemera kwikorera imitwaro y'ibikomere uranyomora. Mwese icyomoro ntibyaba bihagije, uri mu mutima wanjye. Iteka nahoze ngusengera ngo mbone ibendera ry'urukundo ryongera kuzamurwa mu mutima wanjye. Wandinze isi y'ubutayu, umpa umubumbe uteguye nka paradizo. Ni wowe nabura nkarwara nta rukingo, ni wowe nabura nkarira ntafite uri bumpoze. Ndabizi sindi intungane na busa, ariko wowe ni wowe ubasha kunyumva n'igihe nakosheje, ukihutira kumbabarira. Ninde nkawe? Ninde wundi watsindira uyu mutima atabanje igitambo? Naguhaye umwanya ngutega amatwi, uravuga ndakumva ndetse ndanyurwa. Nshiduka natwawe n'injyana y'urukundo ubwo. Kuva ku munsi uritobora nabaye mushya wese. Umbonye wese ati ko wahindutse. Shenge sinabahishuriye ibanga ngo batagutwara. Ab'isi ndabazi, bagutega amatwi batuje, bakagusenya baseka. Gute nari kubasangiza ibyo byiza by'umukunzi wanjye? Mukunzi, maze havamo umwe ntitwaramba, nzahora nkwizihiye mfura nungutse, nzahora ngukunda kuko ubibereye, nzahora ngukumbura kuko uteye ishyushyu, nzahora ngufite ku mutima niho nizeye. Amasezerano nguhajyana n'isengesho, kuko iyi si ni umubumbe si ijuru. Iminsi ndi no ku isi ncumbitse, nzangukunda urungana inyanja. Ndabizi nawe uri umusare nturi igisare, uzatembera iyo nyanja kugeza ikamye. Nanjye nzakurinda imiraba, nguhe umutuzo ukwiye. Nzategeka iyi nyanja y'urukundo ireme amafi agutunge. Ibyo utazabasha mpari nk'umufasha ndabizi nzabasha. Uri mu mutima wanjye, amagambo mvuga arasobanutse.